n'ibyigisho byiza cyane by'ubuzima umuntu wese yasabaye agomba kwiga, yaba ari abakobwa, abasore, abagore ndetse n'abagabo. Ibi byigisho buri muntu wese biramureba, kuko ngombwa yuko ugira ibintu twiga kugira ngo turusheho kugira ubuzima bwiza. Umuryango ntakibasha kuba bakifite, ni ngombwa yuko ibi bintu mubyiga. N'abateganya kugira umuryango ushaka muri makeya bagomba kwiga bino bintu. Uyu munsi tugiye kwiga icyigisho gikomeye cyane ndetse twifashisha na Bibiliya, kuko ni icyigisho. Ibi byigisho ndimo kwigisha abantu benshi bajya bashobora kubyibazaho, ariko buriya usomye Bibiliya neza wasanga nabyo Bibiliya hari ukuntu ibivugaho. Ni ngombwa rero ko tubyiga. Mbere y'uko mbasha kuvumbura Bibiliya kugira ngo dusome, kugira ngo mumenye icyigisho cy'uyu munsi, reka tubanze dusenge. Turagushimye mubyeyi wacu, none abana bakagushima cyane kuko utwitaho. Tunezezwa n'uko mu bihe nk'ibi ngibi uduha kandi ukadukorera ibikwiriye mu gihe gikwiye n'ikidakwiye, tunagira mu ishema kandi ntabikwiye. Mbere ya byose tunezezwa n'uko dufite ubuntu bwa muri Kristo Yesu. Umuntu wese nkurikiye aha ngaha nawe afite ubuzima buhoraho kandi ubyizere, kuko dufite muri Yesu urupfu n'igitambo cye byose byo bibasha gutuma muri abo turibo uyu munsi bakwiye utuntu tunezerwa mu gakiza kacu. Nuko rero mubyeyi, tugiye kwiga ijambo ryawe ndetse n'ibyigisho byinshi tugiye kwiga birabasha kuba bishingiye kuri ino jambo. Ndagusabye kugira ngo umuntu wese abyumve nk'uko iri jambo ribivuga, no kubyumva nk'uko we ashaka kubyumva. Twese tukugiraho umugisha muri byose, kandi n'ibyo tutumva nk'uko wera arahari kugira ngo ubashe kutwigisha no kudusobanurira. Tugiye gusoma amagambo aboneka mu Migani ya Salomo. Ni igitabo cyiza cyane nkunda, buri muntu wese ngira ngo abashe kujya asoma. Abantu benshi n'abakristo babasha gusoma Bibiliya, yaba ari Bibiliya yera cyangwa se Bibiliya ntagatifu, burya harimo ibyigisho bikomeye cyane. Ariko buriya n'abasilamu bagira Korowani, kandi icyo ngiye kwigisha birimo isezerano rya kera, buriya no muri Korowani birimo. Kugira ngo buri muntu wese rero ahasengera hose dufatanye kugira ngo twumve ibi bintu. Muravuga muti ibintu rwose, cyangwa se nk'abanyeshuri banjye aho bari hose mu mpande zose z'isi, harimo bajya bambwira bati ese profe ibi ni ibiki urimo kwigisha? Ariko mwibuke yuko buriya no mu ishuri twajyaga twiga ibyigisho muri biyoloji cyangwa bayoloji, ibintu bimeze nk'iyi ngiyi. Reka twisomere muri kino cyigisho kiboneka mu Migani igice cya gatanu. Muraza gutungurwa ko ibintu byinshi buriya biba biri no muri Bibiliya. Migani igice cya gatanu kuva ku murongo wa 15 kugeza ku murongo wa 18 handitswe ngo: ujye unywa amazi y'iriba ryawe. Ujye unywa amazi y'iriba ryawe. Amazi ava ku isoko wifukuriye. Unywa amazi y'iriba ryawe kandi ava mu isoko wifukuriye. Mbese amasoko yawe yasandarira hanze? N'imigezi yawe yatemba mu mayira? Ni Migani. Urumva niba byanditse mu buryo bw'Imigani, niyo mpamvu ubuno iki gihe ngiye kwigisha mu kanya nanjye ndaba nzimiza, ariko byanze bikunze uwumva ari bubashe kumva. Mbese amasoko yawe yasandarira hanze? N'imigezi yawe yatemba mu mayira? Ni ikibazo gikomeye. Bibi byawe bwite kandi ntubikorere ku nzaduka. Iyo Bibiliya ivuga inzaduka ni umugore wa maraya. Ntubikorere ku nzaduka. Isoko yawe ihirwe kandi wishimire umugore w'ubusore bwawe. Amagambo akomeye
buri muntu wese yishimire isoko yiwe ajya nwa amazi yiriba yisukuriye kandi haracyabazwa ikibazo ngo ese amasoko yawe yasandarira hanze ngo hanze niye hanze y'urugo imigezi yawe yatemba mu mayira ubwo kino kibazo kirimo kiragira gute kirabazwa abagabo n'abagore nta mugabo n'umwe ubaho ushobora kwishimira neza yuko umugore we agenda hirya no hino aceza hirya no hino nta muntu wabyishimira uyu munsi tugiye kwishimira kwiga ikigisho cyiza tugiye kureba umugore w'iriba ry'amazi umugore w'iriba ry'amazi ugure umugore n'umurikiye ngo kirazira kikanaziririzwa iryo riba ryawe ibasha kuvomwa n'umuntu utarigenewe ntabwo ari ngombwa yuko ayo mazi yo mwiriwa ryawe atemba ajya hanze cyangwa mu mayira hose abahisi n'abagenzi bose bivomera oya iri riba rifite nyiraryo niwe ugomba kurivoma wenyine tugiye kureba umugore w'iriba ry'amazi mu gifaransa niwe twita femme fontaine cyangwa se umugore w'amariba femme fontaine niwe tugiye kureba ese ni ryari tuvuga ko umugore afite iriba ry'amazi cyangwa se femme fontaine ni iki qu'est-ce qu'une femme fontaine mu gifaransa umugore w'iriba ni iki tugiye kwifashisha abahanga benshi bagiye babivugaho iyo tubuze ngo umugore w'iriba ku banyarwanda bamwe na bamwe bumva ari inzaduka ariko ubundi bakavuga ngo ni umuco nyarwanda ubundi ngo ni umuco w'abanyafurika ndetse no mu bihugu by'ibura byinshi bazi ko kuvuga ngo umugore w'iriba cyangwa se w'iriba ry'amazi ngo ni iby'abanyafurika ariko nagira ngo nkubwire neza yuko mbere y'ivuka rya kristo hari umufilosofe witwa Hippocrate yabyigishagaho ndetse yanagaragaje neza yuko kugira ngo habeho reproduction cyangwa se reproduction habeho kororoka bisaba yuko habaho ejaculation masculine ihu iteranyije na ejaculation feminine bivuze ngo umugabo mu buryo byo gutera akabariro hari ibimuvamo n'umugore hari ibintu bigomba kumuvamo kugira ngo byoroshye kugira ngo ukororoka gushoboke Hippocrate n'umufilozofe wabivuzeho ariko noneho tugiye kureba undi muntu mu kinyejana cya 19 ahagana mu 1950 umudokter w'umuganga witwa Skene hari ubushakashatsi yakoze aza kuvumbura ikintu bita glande de Skene nicyo kivubura mbese niho rya riba rishingiye rya riba ry'amazi rishingiye kuki kuri grande de Skene bivuze ngo mu gihe cyo gutera akabariro umugore abasha kuvubura amazi adafite ibara adafite impumuro abonerana ariyo turimo kwigaho none ahangaha ubwo rero amazi aturuka mu ki muri grande de Skene Skene ni umunyamedecin w'umunyayekose wize kuri ibyo bintu bivuze rero mu cyamaga cya 50 bihugu by'iburayi ibi by'abagore bafite iriba ry'amazi cyangwa se femme fontaine bari babiziho ariko muri biriya bihe bitewe n'uburyo ki abantu bari bazi ibijyanye ni gutera akabariro cyangwa se ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina ukuntu bikorwamo ntabwo byari bikorwa mu buryo ki izi fontaine ziba ziri nyinshi yabaga ari utuntu two mu mililitiro ndetse nk'utuntu tuwapima ku kiyiko na n'uyu munsi hari abadamu ashobora kuba hasohoka mu gihe cyo gutera akabariro utuntu tutanagaragara tuba tungana nk'utu mililitiro two ku kiyiko cyangwa ku kayiko gatoya ariko noneho tugiye kureba ayo mazi cyangwa se iyo likide iyo fluide iva kuri grande de Skene mu myanya y'ibanga y'umudamu kuri vagin cyangwa muri vagina
iyo grande doskene iyo likidi vamo yitwa siprime. Abahanga benshi bagiye babivugaho mu buryo butandukanye, bamwe bakavuga bati iyi siprime iva muri mu ruhago rw'inkari cyangwa se muri vesi, abandi bakavuga bati oya, ahubwo hari ahandi hamiva. Ubwo turaza kwifashisha abandi bantu babikozeho ubushakashatsi kugira ngo turebe na mudamu nkurikiye urebe niba koko iyo experience wari wabasha uyigeraho cyangwa se niba utayigeraho, tujye twige ibyigisho mu buryo cy'iyo experience ishobora kuyigeraho. Nkuko twari turimo tubibona, uyu munyayekose witwa Eskene yaje kubona yuko iyo grande doskene itanga ivubura ayo mazi cyangwa se iyo likide cyangwa fluide, umudamu uwo ari we wese aba ayifite. Ubwo bivuze rero ngo umudamu wese, umukobwa wese, abakobwa ibihari ariko itarakora, kereka ba bandi batangiye ibintu by'amabanga y'urugo bataranashaka bo ibikora, ariko abandi bo baba bayifite idakora. We rero niyo agerageza kugereranya na prostate y'abagabo. Prostate y'abagabo twibuka yuko ariyo producing cyangwa se isohora iriya sperme, niho harimo agasake cyangwa se agafuka kaba karimo ziriya sperme z'abagabo cyangwa se amasohoro y'abagabo. Uyu rero yaje kubona neza yuko abadamu nabo bafite prostate. Izo grande doskene nizo yita ko ari prostate y'abagore, ku buryo niba tuvuga yuko abagabo bagira ejaculation, nawe yaje kubona neza yuko n'abadamu mu gihe cyo gutera akabariro bagira ejaculation feminine ivuye muri izo grande doskene cyangwa iyo grande doskene ari yageranya na prostate ifite garama hagati y'ebyiri kugeza kuri eshanu. Ubwo rero ni icyacumi, ni ntoya, mbese ni inshuro icumi nto mu butoya ujyanye na prostate y'abagabo, ikimwe cyacumi cya prostate y'abagabo. Urumva neza yuko ni ibintu byakozwe ubushakashatsi. Abantu rero bajya bivugisha ngo ni iby'abanyarwanda cyangwa iby'abanyafurika, aho ngaho muri kuhibeshya kuko mu cyamaga cya 1950 deja abantu bari bamaze kubyigaho, abasexologue, abaganga bari baramaze kubyigaho. Ubwo rero tugiye kureba noneho abandi bantu babikozeho ubushakashatsi mu myaka ya vuba mu cya 1915 ni Dr. Samuel Salama, nawe w'umwandrologue mbese wiga ibintu bijyanye n'imyororokere ariko akibanda cyane bijyanye n'abagabo. Mbese iyo mu Dr. Samuel Salama yafatanyije n'undi witwa Pierre Devaux. Abo bakoze ubushakashatsi muri 2015 bafashe abadamu bamwe baza kubakoresha masturbation. Noneho abo bakoze masturbation bamwe igice kimwe cyari gifite vesi yuzuye inkari cyangwa se uruhago rwuzuye inkari, abandi bafite vesi iri vide kugira ngo baze kureba yuko ibyo bintu bishoboka. Basaba abadamu kwikorera masturbation kuko twabibonye n'ubushize yuko masturbation ni kimwe mu bintu bikoreshwa kugira ngo abantu bagere ku byishimo, uretse ko bigira ingaruka mbi ku buzima umuntu ubishayishemo cyane. Ubwo rero abadamu biteye ibyishimo none muri masturbation yabo, igice cyari kigifite uruhago rwuzuye inkari, muri icyo gihe hasohokaga ayo mazi cyangwa se iyo fluid iyo likide, barayipimye basanga irimo ibintu biboneka mu nkari. Ubwo ni ukuvuga ngo hari harimo ure, acide urique na creatine, ni ibintu biboneka mu nkari. Noneho barebye abandi bari bamaze kuvida vesi cyangwa se uruhago barubaye bihagaritse byavuyemo, barebye baba bageze kuri iyo ejaculation cyangwa se hari muri uko gusohoka, asohoka likide y'umweru idafite ibara, noneho bapimye basanga za ure, acide urique nta birimo. Bivuze rero ngo abadamu mu gihe cyo gutera akabariro hari aba bamwe baba batarihagarika abasha no kuvubura inkari akaba arizo zisohoka
noneho ukagira ngo ni amazi bavuga ntabwo ari byo. Ni byiza yuko umudamu mbere yo gutera kabiri abanza no kuvinda ya visi kugira ngo babashe kumenya ko koko iyo fontaine cyangwa se iryo riba rye ryagomorowe. Ni byiza icyo nicyo inyo experience abaganga batangaho inama kugira ngo umenye yuko ufite iyo fontaine ni ngombwa kujya gutera kabiri wamaze kujya gute kuvinda visi yawe. Ubwo rero urumva neza yuko ibu ushakashatsi bwarakoze koko busanga abo badamu nabo iyo grande de scène zabo zivubura iyo likide cyangwa se zishora ayo mazi atafite ibara adafite n'impumuro. Wabasha noneho kwibaza uti ese abadamu bose babasha kugira iyi likide irasohoka? Igisubizo ni yego. Niba buri mudamu wese afite iyi grande de scène iri mu myanya y'ibanga yiwe bivuze ko buriya buri mudamu wese yagiriye experience nziza yo kuvubura iki yo kuvubura ya amazi adafite umuhumuro adafite n'iki nibara. Ariko noneho kugira ngo ayo mazi aza cyangwa ntaze biterwa n'ibintu byinshi ndibuvugeho mu kanya. Noneho tuzayeba n'ukundi kuntu byagenda bite kugira ngo noneho iryo riba rigomoroke. Umugabo wowe mugabo uzabigenza ute kugira ngo iryo riba rigomoroke? Riba ryawe yifukuriye rigomoroke. Nk'uko nari maze kubivuga, abadamu cyangwa se n'abakobwa batangiye izo ngeso zo gukora amabanga y'urugo, umudamu uri normale abasha kugomoroka hagati ya mililitiro 150 kugeza kuri mililitiro 300. Ariko hari n'abandi babasha kuvubura udukeya tungana nk'uko kayikogwa ni mililitiro nk'icumi. Uko ikiyiko kiriya cyo kumeza ni mililitiro icumi, kariya gatoya ndatekereza yuko hari ari mililitiro 5. Bivuze ngo biterwa n'umudamu n'ubuzima bwe kugira ngo iryo riba rye rikore. Iyo rikora neza cyangwa ridakora neza, hari factory ya mbere ni umudamu, factory ya kabiri ni umugabo we cyangwa se umupatina wiwe. Ni ngombwa rero yuko buri mudamu wese agira iyi experience. Bivuze ngo rero abadamu bose kuko bagira ziriya iriya grande de scène bivuze yuko babasha kugira ino experience. Ubu tuvugana hari abadamu deja bari abadamu cyangwa se abagore bamariba y'amazi, ariko hari n'abandi bataragira iyo experience batazi n'ibyo aribyo batazi n'iyo biva n'iyo bijya. Washobora kumbaza uti se ibyo bintu byaterwa n'iki cyangwa se ni gute byagenda bite kugira ngo iriba rigomoroke y'amazi? Tugiye kureba impamvu zimwe na zimwe zishobora gutuma umudamu atagomoroka cyangwa se iriba rye ritagomorora amazi. Ikintu cya mbere, umugore udakunda umupartenere wiwe, umugore udakunda umugabo we biragoye yuko iriya grande yiwe ikora. Kuko mwibuke nk'uko twize mu cyigisho gishize, umugore ubobereye n'umugore uhehereye, abagore babobereye kuko byo biterwa na kumwe twabibonye neza ko biterwa na ziriya hormone sexuelle cyangwa se za estrogene. Buriya noneho iyo ufite ubuzima bwiza ukabubobereye ndetse no kugira ngo ibiba rifukuke neza rigomoroke ritange mbese musaruro, buriya biba byoroshye. Ariko noneho uko twabibonye ubushize, kugira ngo umugore ababere ni uko afite urukundo, mbese ari ibintu bimurimo akunda umupati na wiwe umugabo we amukunda cyangwa se sivuga ngo mwari muzi, hari abadamu bajya gushaka abagabo badakunda ku mpamvu ABCD, akamushaka ko afite kashi, akamushaka ko ari umugabo mwiza cyangwa se yavuga ati nidutemera nzajya mba mberewe, umugabo ufite izo modoka ufite imitungo, ariko atamukunda afite ibyo amukurikiyeho, hari igihe atagomoroka gute ko nta rukundo afite. Ibi ngibi ni umugisha uva ku Mana, uko twatangiye tubibona neza muri Bibiliya. Nimba Bibiliya bivuga ngo ujye unywa amazi y'iriba wifukuriye, bivuze ko ari ibintu bibaho. Bibiliya yo yanditswe umbwire ngo yanditswe ryarigiye yandikiwe bino bintu, ni ukuvuga ngo ni ibintu bisanzwe bizwi ko bibaho. Niba udakunda umugabo wawe, si tu n'es pas amoureuse de ton mari ou de ton partenaire, biragoye yuko ubasha kuba fan fontaine, ntabwo bibaho. Igikurikiyeho,
umugore udafitiye icyizere umugabo utizera ko bihari ikintu yashobora. Hari abadamu bashaka bafite experience barahuye n'umugabo urenze umwe. Iyo yahuye n'umugabo urenze umwe rero agashaka undi mugabo, igihe cyose afite amatsiko yuko aza kuba ameze nka wa wundi cyangwa amurenzeho, noneho ku nshuro ya mbere iyo habaye ibintu bigahita abona ko bitameze nk'ibyo azi, biba ari ikibazo. Ntashobora kugomerwa kuko deja amaze kubona ko arimo kugiranya abantu babiri, umwe ntabwo uwo mugabo bari kumwe uyu munsi ntabwo ameze nk'uwa mbere. Ubwo rero umugabo umugore udafite icyizere umugabo nawe biratuma yifunga ntirekura. Ikindi kintu gikurikiyeho, igihe umuparteneri cyangwa umugabo akunda kujije umugore we, umugore udafite umumaro w'igicucu w'ikigoryi, mbese nta kintu umugore yashobora, iyo umugore abitekereza mu gihe cyo gutera akabariro ntago abasha kugomorora, arifata nawe akiguna cyane. Icyo twita hashe prize umugore ntago bishoboka, nta kintu arekura, aba yifashe yimunya cyane. None ikindi gikurikiyeho, umugore udafata amagaburo akwiye, mbese utarya ibiryo bikwiye, buriya biriya biryo twabonye byose muri video zibanza, umugore ubasha kuba yiyitaho akarya neza, twari twabonye ibintu bikora cyane umuti cyane, ibintu bya tever, ibintu bya jisenge, umugore ukunda kurya amapome, ukunda kurya amawotameloni n'ibindi bintu byose bifite vitamini C na A na E, uwo mugore akenshi nawe biza kugira uruhare gutya hari igihe bitakunda kuko ntabwo yiyitaho, ntabwo arya ibintu byiza. Nanone ufite umupartenere utazi iyo biva n'iyo bijya, ubwo bishatse kuvuga ngo nk'abantu bagishaka, umugabo abafite amatsiko avuga ati numvishe bavuga yuko ngo abagore bagira amariba, umukobwa nawe afite amatsiko kumva ngo baravuga ko abagore bagira amariba. Noneho kuri experience ya mbere abantu bagishaka nta kintu baba bazi, abatarigeze bagira muri izo ngeso mbi ngo mbese bagiye bakora amabanga y'urugo bataranubaka, ntabwo biza. Ariko akenshi bijya biza umuntu akenshi umaze gutinyuka, umugabo we amaze kumwibonamo nyuma yo kubyara, ndetse n'iyo umuntu yabyaye burya hari ibintu bisenyuka mu mubiri, noneho umuntu akumva ko ari umugore nyine, ibintu by'isoni bwoba bikaba byashize, akabasha kugomoroka nyuma hashize umwaka umwe, hari abamara umwaka umwe ibiri itatu se. Kandi uko umuntu arushaho kuba abyara niko imigomoro yigomoroka. Ubwo rero nshuti zanjye, iyo ufite iyo experience ukaba uri umusore cyangwa umukobwa mu gishaka nta ibindi bintu muzi, please mumenye ko ibyo bintu bibaho, ariko ko igihe kizagera bikaba. Bivuze rero nuko tubabonye abagore bose bafite grande scene, byanze bikunze umugabo iyo azi iyo grande scene ahantu iri, byanze bikunze n'umudamu akaba yirekuye abasha kugomorora iryo riba ryiwe akarifukura neza. Nanone ikindi umugore cyangwa se umugabo mu gihe cyo gutera akabariro ubudahari, absent minded, umugore ufite ibitekerezo aba arimo gutekereza, umugabo afite ibintu atekereza, kuko akenshi iyo umugabo arimo gutekereza ibindi bintu cyangwa afite abandi bagore cyangwa abandi bakobwa atekereza, umugore arabibona. Umugabo nanone iyo ari mu gikorwa akabona umugore adahari, nabwo ufite ubwenge azi no kureba buriya wabibona. Ubwo rero ibyo bintu biri mu bintu bituma iriba ritagomoroka. Nshuti zanjye, kwenda biruta kwivuza. Ubushize muri video narangirijeho yuko umugabo ufite umugore utagomorora ku mpamvu imwe cyangwa indi, abasha kujya gukora experience ku ruhande agacomoka akajya kwihengeka kugira ngo arebe. Kandi umugore ashobora kutagomoroka iwawe nawe, yajya ku wundi mugabo akagomoroka. Bivuze rero ngo ibintu byose birasaba experience. Niyo mpamvu rero kuganira byose ni ngombwa, mwese mugomba kuba muri abantu mwumvikana cyangwa mukomunika mukavugana, kugira ngo buri muntu wese ataza gukora ikosa ryo guca inyuma ngo uyu mugore wanjye ngo ni mukagatare, kandi nyamara ni wowe utazi iyo biva n'iyo bijya, urimo kubeshya. Umugore nawe utabasha kwirekura, byanze bikunze ibi bibazo bibasha kuvuka. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza, kugana ni ngombwa. Twongere twibuke Bibiliya icyo yavuze. Bivuze ngo wirinde kujya kugomorera iryo riba ku nzaduka. Inzaduka ni abagore, mbese umugore utari uwawe kwa.
bivuze rero ngo nshuti zanjye iki ni ikintu cy'icyubahiro ni ikintu bibiri ivugaho kandi ni ikintu buri muntu wese abasha guha iki agaciro nongeye mbisubiremo kwinda biruta kwivuza yaba ari wowe mugabo utazigera uvuga mu mugore wawe ni mukagatare kandi ari wowe nyirawe yazana nta kintu uzi uko ibintu byifashe kandi nanone turabira mu minsi irimbere abagore basa ntabwo bateye kimwe hari uwo ushobora gushika umugore wawe ngo ni mukagatare kuko wowe utazi ukuntu umubiri ukoze hakaba noneho n'abandi izina grado scanner zawo ziba ziri hafi cyangwa se ziri soft kuntu uwo mukora wawe none iri bari kagumuruka kwavuga uti yote burya ko ku mugore wajye mukagatare kandi ahubwo ni wowe utashoboye wowe shuti zanjye bivuze ngo wowe mugabo iga umugore wawe umenye ukuntu akoze kugira ngo ugomorere iriba ryawe ariko nutari gomorora akaba ufite umugore udafite mu mutwe akora neza cyangwa hadakomeye azajya gushaka abandi bagomorozi nibamugomorora kandi uzaba wamuhebye nawe mudamu nuba mutagane n'umugabo wiwe wawe akagucika kwita mukagatare akubeshyera kuko izo grand dossier nawe urayifite akajya hirya hariya no mu rwako agenda uzahita ukuraho ntabwo uzongera kumubona ubwo yo nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza ibyigisho bindi dusigaje imbere birahari nagira ngo buri muntu wese aze musangize ibyigisho benshi kuko serigiye ukurikira kuri kino cyigisho n'ibishamikiye kuri iki ngiki kugira ngo buri muntu wese nibura inshuro imwe mu buzima niyo yaba ari imwe iyo experience uyigereho wumve noneho uko bitandukanye n'ibindi wari usanguze ese hari ibindi bintu wabasha kumbwira kujyanye n'abadamu cyangwa se abagore bamariba y'amazi cyangwa se de femme fontaine yani cyangwa muri commerce kugira ngo dukomeze gusangira bino byiza niba urimo cyakuri icano ubuka gukora subscribe kandi ukore no kukazogera kugira ngo ibi byiza bibashe kutugeraho twese kandi nimba ufite inshuti nyinshi kora share kugira ngo ibyigisho bigere ku bantu benshi yagiciro kwa namwe nakubona nange dohote uwimuwe nawe uta muri video ikurikira kandi mvuga nti Imana ikomeze kwara namwe ibane ibe hafi yanyu ibashe kubigisha icyo gukora byose hamwe n'Imana byose birashoboka Imana ikomeze kudufasha kandi ikomeze kutubera byose tubera amaso mu buzima bwacu bwa buri munsi mu izina rya Yesu amina bye bye.